Shira amakuru se ku kazi. Amakuru meza rwose ku kazi biragenda. Ako twanzeho. Ntabwo mbanze ko sheri. Shira ku mwana wese ko arimo kurya iki none nkora. Shawe mbeshyira. Rimurara no mafoto. Amafoto n'andi mu kazi mbari n'udokima z'akazi bimwe bari kumehereza raporo z'akazi. Akabi gafoto twagiye ku Gisenyi ni keza tuzasubire muri weekend. Agafoto ni keza cyane tuzajya ejo bundi kureka nzaba dusohokana muri weekend. Ku cyumweru tuzajya rwose. Shiri amakuru se yo mu rugo biragenda. Shari n'umunsi nagize akazi kenshi urabizi umukozi yaragiye yindi nsigaye ndifasha. Nabuze umukozi uza kubafasha. Namutumije wo mu cyaro azaza ku cyumweru. Ariko shiri bino minsi ko mbona arimo kurya iki ko ndikubona arimo kunkura denzanzi zikaba zisa neza. Kugira ko se kujya muri salo kwigira. Aya wentete nawe urimo urashaka kugira ngo nyumve ahubwo Mia yagushaka kasinzi ikindi ndaga kukubwira kamuhamagara kubwira Mia Karami mama ariko dadi wambeshye. Mwana wa hariya nakubeshye iki? Dadi uyu munsi twe kujya n'ahandi ngo ngure akamodoka. Mwana wa nagize akazi kenshi cyane. Mia papa yagize akazi kenshi twabivuganye ejo nubwo ku ishuri azakujyana akakugurira sibyo? Yes mama Mia nzabikora. Sawa. Ase mami ko dadi yagize akazi kenshi wowe kuki utakanzaniye? Mia kutanyetse amanota ugize uno munsi. Dadi reka nyiza. Dadi we wachiwe dadi. Dadi we dadi wachiwe dadi. Tiwe dadi. Mami we nzihorera umuntu wanyikiye ababyeyi. Nzihorera Mwana nabyo kwihorera ajya kuri polisi. Mami uracyari n'ubundi nta bya polisi nzihorera. Mari angire sha boss mari muri minsi 3 irabibonetse haguruka. Yes boss. Ariko uzikari byo ko boss muri iyi minsi nta nakazi twari duherutse gukora